kubyisangaho nawe ubisangiye cyangwa wahuje ibidakwiye kuva guhuzwa watandukanye mbese utitaye ku gutandukanya ibikwiye gutandukana. Iki rero ni ikintu cy'ingenzi pe, iki kintu ni icy'ingenzi. Natanze ingero nyinshi zitandukanye uburyo ibintu bikwiye gutandukana. Duherehe umuntu iyo agiye kubaka inyubako amenya aho ashyira fondasiyo, ubundi agashyiraho amabati. Inzu nyine hakabaho ibyumba, hakabaho saro, amadirishya, imiryango. Urumva ibintu byose biba biri mu mwanya wabyo, nibwo ikintu kiba gisobanutse. Ariko ufashe buri kintu cyose nubwo cyaba cyiza ukabivangavanga, bisoza nta shusho, nta forume. Inzu igira forume, igira ishusho iyo ikintu cyose kiri mu mwanya wacyo. Urebe, uramutse ufite gahunda yo kubaka, ugafata amabati ukayashyira hamwe, ubwo hahandi urundi ibintu byose, ugafata amatafari ukayashyira hamwe, ukarunda mbese ibintu hamwe, umucanga utarayubaka. Iyo ureba ibyo bintu byose by'ibikoresho uzubakisha, amarangi, ibintu byose uzakoresha biba byuzuye akavuyo. Nubwo ibyo bintu ari iby'akamaro, ariko ntabwo birajya mu mwanya wabyo. Kuko rero bitarajya mu mwanya wabyo, uba ubona biteje ikibazo kurusha ubwiza byatuzanira. Ni muri ubwo buryo mvuga ni iyo ikintu cyose kidashyizwe mu mwanya wacyo, kitarebwe mu mwanya wacyo, habaho akavuyo kameze gutyo. Ibi rero nibyo dufite haba muri iyi generasiyo, muri iki kinyejana, haba mu magenerasiyo yatubanjirije no mu yazaza. Niba kandi natwe tutabyitayeho, icya mbere nitwe tutunguka, nitwe duhomba ba mbere, nitwe tugirirwa nabi, nitwe tubaho nabi, bishingiye ko ibyo bintu bigiye bitari mu mwanya wabyo. Iki rero ni ngombwa kucyitaho, ni ngombwa kucyitaho pe, ni ngombwa kucyitaho. Reka mbaho urugero rw'ubuzima, iryo jambo ubuzima, life, la vie. Akenshi muzajya mubibona ko nawe wakwemeranya n'abantu benshi bavuga uburyo ubuzima nta formule bufite. Wowe mbese uri mu babyemeza nawe. Gusa sindakubaza, ariko tekereza ko mise nemeza kubyemeza kubera uburyo experience zigiye zitandukanye ziba ku bantu, bakavuga ibi bintu nta formule bifite. Nibyo ku ruhande rumwe uba ufite ukuri, kuko rwose nta formule bifite, kuko formule irahari ariko ntizwi. Noneho le fait ko itazwi, nta kuntu rwose utasahoza uvuga ko nta formule bifite, kuko formule iyo uza kuyimenya nyine ntabwo wavuga gutyo. Impamvu uvuga gutyo ni uko utazi formule, kandi iyo formule irahari. Ariko kuko utayizi, ni ukuri nta formule biba bifite. Aho uba ufite ukuri, kandi abantu benshi bafite ukuri muri urwo ruhande, kuko batabizi. Iyo utazi icyo utekereza, nyine hari ibintu bavuga mu Kinyarwanda ngo utazi ubwenge ashima ubwe. Si iyo hari ibintu wari ukwiye kumenya ukaba utabizi, nyine ibyo uzi nibyo wisindi, nibyo wegamiraho ukavuga nzajyana ibi ngibi, nuko nta kundi. Ariko rwose nshimangira iki, urugero Yesu Kristo, abantu benshi ntabwo bamuzi nk'ubuzima. Le fait rero ko bataramumenya nk'ubuzima, kuri benshi na bugingo n'ubu buzima nyine nibufite formule, kuko n'ubuzima nibufite igisobanuro, ntibazi ko igisobanuro ari uwo nguwo. Noneho turamutse tumumenye nk'ubuzima, ntabwo bavuga ngo nibufite formule, kuko niwe uhita uvumbura kumbe ibyo yavugaga byose n'ibyo yigishaga byari ukudekoda amakode yose, amasekre yose, ibihishwe byose ku bijyanye n'ubuzima, ibintu utabona ahandi, kuko yavuze ko ari we buzima. Uramutse uvuze ko ubuzima budafite icyerekezo, nyine birumvikana ko ntuzi ubuzima, ntuzi n'icyo ubuzima ari cyo, kuko tw'ubuzima ni Yesu. Ntabwo abantu bamumenye nk'ubuzima, bamumenye nyine nk'umuntu w'umwigisha, umuntu mwiza waje dukunda. Mbese ushobora no kumumenya uyu munsi ariko utamuzi nk'ubuzima. Icyo rero kivuze ngo byanga bikunda uzafata imyanzuro ivuga ngo ibi bintu nta formule bifite, nta n'icyerekezo bifite. Nyamara formule y'ubuzima irahari, ni Yesu Kristo uwongeyeho ubusa. Kristo Yesu uwongeyeho ubusa bihwanye n'ubuzima.
si nk'iyo formule ishobora kuba ari ishya mu matwi yawe, cyangwa ishobora kuba nuko nyivuze gutyo ikeneye kurushaho gushwanyaguzwa kugira ngo uyumve neza, ariko ni Kristo Yesu wongeyeho ubusa wanye n'ubuzima. Urumva nk'icyo kintu. Kandi ibi ntabwo ndi kubivuga kuko abantu benshi batazi Kristo, iryo zina ryo riravugwa. In fact nta muntu wamamaye ngiye nkurikije uko njya mbibona na statistique ni z'imyemerere n'abamuvuga. Uyu Yesu Kristo arazwi pe, arazwi, ariko azwi gute? Azwi nyine nk'uwo mu buryo butandukanye bitewe n'uri kumuvuga. Ariko nge ndikubwira ngo uwo niwe buzima. Gusa igihe cyose nk'icyo utarakimenya, nyine byanga bikunda ushima ubwo ufite. Ubwo ndi kuvuga ubwo bwenge iyo utabuzi, ushima ubwo ufite, nibwo bukuyobora cyangwa nibwo ugenderaho. Ni iby'ingenzi rero kwita cyane ndetse cyane ku bijyanye no gutandukanya ibintu bikwiye gutandukanywa, kugira ngo ibintu bitubere iby'umucyo, ibintu bitubere byiza, ibintu bitworohera. Iyo bitameze gutyo twisanga nyine tudafite ibisobanuro by'ibintu bitandukanye, kandi usanga tutubakitse cyangwa tutuzuye uko bikwiriye. So Paulo rero atwigisha, aravuze ngo rwose mwige gutandukanya ibintu bikwiye gutandukanywa. Isahane ibisahane, igikombe kiba igikombe, amazi ni amazi. Mbese habeho iyo separation, habeho kumenya gukora iyo separation, uko gutandukanya ibikwiye gutandukanywa. Ni muri urwo rwego navuze hari noneho uburyo butatu butworohera bwo gushingiraho igihe cyose ugiye gusobanura no gusesengura no kumva neza icyo Bibiliya ivuga muri rusange. Nasobanuye gutya kugira ngo bigufashe. Nasobanuye ko ubusanzwe iyo ushaka kumenya ibintu uhera ku byoroheje ugenda ugana ku bikomeye. Iyo ushaka kumenya kubara ntabwo wahera ku 100 ugenda usubira inyuma. Iyo umwana utangiye kumwigisha ngo ahere ku 199, 98, uba ushaka kumuvuna. Ni byiza guhera kuri rimwe. Ku alphabet ntabwo wahera ngo kuri Z, ngaho bikurikiranye inyuma uraza kuvumbura uburyo bigoranye. Guhera kuri Z dusubira inyuma, ariko uzi guhera kuri A, B, C, D ugenda. Mbese hera ku byoroheje ugenda ugana ku bikomeye. Noneho rero ingorane nk'uko nabisobanuye ubushize benshi batamenye, nuko bafashe ikintu gikomeye aba ari cyo baheraho, aho guhera ku cyoroheje. Icyoroheje rero ni ukubanza kugira igitekerezo muri rusange cy'iyi Bibiliya, cy'icyo Bibiliya ivuga mbere y'uko twinjira mu mirongo. Niba haba ahantu abantu bazimirira horoshye, ni amaverse, ni imirongo n'amashapitire. Ibi bintu by'imirongo n'amashapitire mbere y'uko ubyinjiramo, ibice n'imirongo, ubanza ugira igitekerezo cy'icyo kintu muri rusange, hanyuma uzinjiramo. Buriya umurongo ndi kuvuga ngo uragoye kuwinterpreta udafite igitekerezo cya Bibiliya yose muri rusange. Buriya aho rero niho haba ingorane nyinshi zitandukanye. Noneho umuntu akajya avuga ati ibyanditse se muri Bibiliya, ibyanditse se muri Bibiliya. Iyo ngingo nayigarutseho ndi kuvuga ngo kuba byanditse muri Bibiliya bimeze nk'uko waba ureba nyine itafari riraha, imicanga, sima, ibintu byose biri mu kavuyo, just kuko byose bikora inzu. Icyo kintu iyo kitarajya mu mwanya wacyo gishobora gukoreshwa nabi. Iyo icyo kintu kitari mu mwanya wacyo ntabwo gifasha. Icyo kintu iyo kiri mu mwanya wacyo nibwo biba bimeze neza. Iyo kitari mu mwanya wacyo nyine ni ingorane. Aho rero niyo mvuga ngo si ikibazo cy'imirongo n'amaverse, ibyo byose twabyinjiramo, ariko mbere yo kubyinjiramo dukwiye kubanza kugira igitekerezo muri rusange cy'icyo ijambo ry'Imana rivuga. Iyo umaze kubimenya, burya icyo nicyo cyoroshye. Kwinjira mu maverse nibyo bikomeye. Marerezuma ikibazo nuko hatangiriwe ku bikomeye ngo bashaka gusoreza
kuko niba udafite icyo gitekerezo bizagorana. Bibiliya ifite ibitabo 66. Bibiliya iciyemo ibice bibiri batwereka isezerano rishya n'iryacyo. Uhera hese, winjira utese, ikikwereka iki? Urumva niyo navuze ni umuntu ashobora gusoma ahantu, yamara gusoma ahantu kubw'ibyo ubwo umuntu agasoma ahantu akavuga ngo okay, ubwo hari kuvuga gutyo, reka aho ubonye hose ukavuga ngo kuhashyira izina ryawe ni ikibazo gikomeye. Ibyo bintu byo gushyira izina ryawe aho hantu wiboneye ni zimwe mu ngaruka zituruka kuba ikintu cyose kitari mu mwanya wacyo. So kubw'ibyo ibyanditswe byose waragiye urabyiyitirira cyangwa se ukabitunga agatoki kuri wowe utitaye ku cyo dukwiye kwitaho. So ni ibihe bintu bitatu dukeneye kwitaho mbere yuko twinjira aho hantu? Icya mbere nasobanuye ni ukwita cyane ko harimo ikibazo cya translation. Ubwo ndi kuvuga gusemura, ntabwo Bibiliya yanditse mu Kinyarwanda. Hari byinshi aho, ariko ubwo nubwo uvuga ngo gusemura, ni uko ubwo mba ntabigize topic, ntabwo mbigize icyigisho, kuko wenda nta byinshi nkeneyemo cyane. Ariko ubwo hari byinshi nk'ubwije ukuri, hari byinshi kuri iyo ngingo ivuga gusemura, ni byinshi cyane. Gusa ngiye ngukorera summary, ni ukuvuga ndi kugukorera kubishyira mu ncamake. Vuga ngo hari ikibazo cyabayeho cy'uko ururimi, indimi dufitemo izi nyandiko cyangwa ibi byanditswe zitaturukaga mu ndimi zacu, kandi ibyanditswe byanagenderaga no ku muco wabo ngabo. Uwo wanditse uzabona ingero nyinshi zose zitangwa, cyangwa se uwanditse akurikiza culture ye, umuco we. Noneho Imana yaravuganaga nabo muri icyo gihe cyabo, ugasanga bo barabyumva ariko twebwe ntitubyumva. Kubera iki? Kubera ko atari ngombwa gusa, bidahagije gusa kumva ijambo, kumva ururimi. Iyo ushaka kumva ururimi neza, wumva n'umuco warwo. Ntabwo ururimi ruza rwonyine, ururimi ruzana umuco warwo. So ugasanga uko gukura mu rurimi rumwe bazana ahandi, hari bimwe bitaje neza, hari bitarasobanuwe neza. Ibyo rero uburyo bwo kubikemura bukaba, Imana ishimwe ko turi muri ibi bihe aho hari izo Bibiliya ushobora gusanga bari gusemura kuva mu rwo rurimi rwo byanditswemo ukazana mu rurimi nibura dushobora kumva, ku buryo umenya neza niba icyanditswe aho aricyo cyanditse muri original, muri ya kopi iri original, hahandi aho bandikiye mu rurimi nyarwo. Icyo rero ni icy'ingenzi cyane, kuko uzabona ko kenshi abantu ntibabyitaho, bityo ugasoma umurongo ariko ugasanga wenda ukuri kuwusoma, kuko hari ibyo uri kuvuga wenda wowe ushaka kumva cyangwa ushaka gusobanura, ushaka kwihereza, mbese ukurengera uwo murongo, bigatuma uwumva nabi. Uramutse ugiye kuwumva neza, ugasanga aho ukomoka uravuga ibindi binyuranye rwose n'icyo ngicyo uri kuvuga. Urugero nk'aha twari dusomye ngo mugire umwete wo kwishyira Imana. Urebye handitse mugire umwete wo kwiga. Urumva biroroshye ko uhita uvuga uti reka twishyire Imana, reka twishyire Imana. Noneho ukavuga uti ingingo 5 z'uburyo twishyira Imana. Ukavuga urugero, uwa mbere wenda ni ukurira umusozi, sibyo? Ni ugusengera ku musozi. Ubwo ni uburyo bumwe bwo kwishyira Imana. Ubwa kabiri wenda ni ukwiyiriza ubusa. Ubwo urumva bisa naho bisona neza, nk'umukristo wese ahita avuga ibyo bintu nibyo koko, ni ukwishyira Imana.
iya gatatu agatanga ingero zigiye zitandukanye, kumbe bari kuvuga iga. Noneho ugasanga urumva nubwo bihuye nuko uwo muntu ari kugusha mu byo wenda ashaka n'iki, ariko ntabwo bihura neza n'icyo yashakaga kuvuga. Umva, hari imvugo ivuga gutyo, ntushobora kuyumva biraza kugufasha. Bibiliya ntishobora kuvuga uyu munsi ikitavugaga igihe yandikwaga. Ndasubiramo, Bibiliya ntabwo yahinduye imvugo. Mbese Bibiliya ntiri buvuga uyu munsi ibyo itavugaga icyo gihe yandikwa. Sizi niba mwumva uburemere bw'iki kintu. Ntabwo dukwiye kuyivugisha ibyo itavugaga. Ni ukuvuga ngo ibyo yavugaga nibyo ikivuga. Aho rero ni nayo mpamvu haza bya bihe by'ingenzi, cya kintu cya gatatu nigeze nsobanura muri uyu murongo cyitwa kumenya neza iby'isezerano rya kera n'isezerano rishya. Kuko hari ukuntu umuntu afata icyanditswe agashaka ngo acyambutse akibwire abo adakwiye. Haleluya. Muzasanga nyine ni zimwe mu ngorane, usanga ibintu bigucira urubanza, ibintu wahisemo ibyo utekereza nk'ukuri wenda byinshi atari nabyo, ariko kuko ibi bintu utabyitayeho ugasanga nyine tubyemera gutyo. Siyo ni ingingo ya mbere again nashaka gutindaho, kuko ubwayo ifite uburemere kandi yagufasha cyane kumva ko hari byinshi abantu bashobora kuba baratwistinze. Kuko umwuka wa Bibiliya n'umwe, intego n'imwuka ndaza kubisoma ibyo ni kimwe, biramutse bivanze ni ikibazo. Ibyo nitwe tubivangira, ariko hari umwuka umwe uri inyuma y'ibi byanditswe. So ndi kuvuga ngo benshi twazimiriye aho ngaho, hari ibintu byinshi bakundwa bitari iby'ubukristo, bidakwiriye, that biri practiced in the church. Ubwoko bw'imyuka udashobora gusobanura, ubwoko bw'imyumvire udashobora gusobanura, biri terrible. Noneho muri iki gihe cyacu bikarushaho kuganza, buri wese abyitirira Imana, buri wese abyitirira ngo ni Imana, mu izina ry'Imana. Ibi bintu byose impamvu binaducanganyisha tukageraho tukavuga tute mutavuga kuko ntiwamenya, wabona. Impamvu uvuga ntiwamenya nuko nta makuru ufite. Ukwiye gusobanukirwa neza, kuko ni naho hava esprit de discernement. Kudiserna cyangwa kurobanura imyuka ntabwo ari umwuka wo gukeka. Ntabwo ari umwuka wo gukeka, ni umwuka wo kurobanura imyuka. So wowe ushobora kuba ufite wenda gukeka, ukavuga uti ngewe buriya ndadiserna cyane, buriya ndi umuntu urobanura imyuka cyane, kumbe nta makuru ufite. So ni byiza kubanza kugira amakuru kugira ngo uhagarare no kuri urwo rufatiro rw'aya makuru, umenye gutandukanya ibikwiye gutandukana. Icyo ni kimwe. So iyo ni ingingo ikomeye dukwiye kwitaho mu gihe tugiye kwinjira mu byanditswe iteka ryose. Nk'ubu iyo ugiye gusoma we rimwe na rimwe ibyo ntacyo bikubwiye, utora umurongo ukavuga uti umwuka wera mumekeyeho, maze ukabikatisha iyo ushaka, ukabyoga uko ushaka, ukabihindagura uko ushaka, ukavuga ngo ihishurirwa rishya. Iryo hishurirwa rishya riramenye ritazaza rihushe ihishurirwa ry'ukuri ryigishwa muri Bibiliya. Iki ni cyo kibazo. Amahishurirwa rero azaba menshi, bivuga ngo buri wese afite ihishurirwa, ibintu by'amahishurirwa byabaye byinshi. Bantu b'Imana, ikintu ndi kwitsaho ni iki. Icya mbere menya, Bibiliya ntiyavuga ibyo itigeze ivuga icyo gihe, ahubwo ni byiza ko twita cyane ko hari ingorane zabaye muri translations. Icyo ni kimwe kandi ni icy'ingenzi. Icya kabiri ni amateka, historical background. Kwita ku mateka. Kwita ku mateka kubera iki? Nk'uko turi kuvuga, amateka dukwiye kuyamenya. Buri kintu ntabwo, reka msobanure gutya. Ibyanditswe byera koko byahumetswe n'Imana, bahumekewe n'Imana, ariko ababyanditse bari abantu. Bibiliya bivuga ko bahumekewe n'umwuka babyandika. Hari ahantu bari, hari igihugu bari baherereyemo, hari igihe bari bicayemo, hari na audience babwiraga.
ayo mateka ni byiza kuyamenya kuko agufasha muri kwa gutandukanya neza ibintu uko bikwiye gutandukana, kubera ko kenshi iyo tutayitayeho rimwe na rimwe duhusha icy'ingenzi icyo cyanditswe n'icyo gitabo n'iki byo bivuga byashakaga kuvuga. Kamaho urugero, Pawulo yandikiye itorero ry'Abikorino urugero, araza kwandikira itorero ry'Ikorino nk'urwandiko rusubiza ibyo bari bamwandikiye cyangwa bamubwiraga babonaga muri church. So hari ibibazo byinshi bigiye bitandukanye yari yarababwirije, yandika basubiza mu rwego rwo kubafasha kubasobanurira uko ibintu bikwiye kugenda. Impamvu nk'icyo kintu aba ari icy'ingenzi ni uko iyo noneho ndi gusoma ntangira kumva muri uwo mwuka n'iki bari kubwirwa bakwiye kwitaho kurusha uko nza nkahita ntora umurongo wari wose ntafite nibura igitekerezo rusange. Rimwe na rimwe ndi kuvuga rero uburyo ari byiza kugira historical background y'ibyo bintu, nanone amateka yayo noneho nyakomeyeho cyane ndetse nayatsindagiraho cyane. Ndi gushaka kuvuga ngo menya amateka y'igihe turimo na mbere y'igihe turimo, ari byo bizana ku ngingo ya 3 ivuga kumenya neza isezerano rishya n'isezerano rya kera, uburyo bitandukanye, ikibitandukanya, umwihariko wa buri n'iki kiri mu isezerano rya kera n'iki kiri mu isezerano rishya. Nonde nisoma, reka mbaho urugero, nimwumva ndi kuvuga nshobora no kuba ndi kwigisha, muzabyumva kenshi nka nkoti nkavuga ngo hari ahantu handitse mu isezerano rya kera iki n'iki n'iki, burya nyivuga nyitayeho kugira ngo nkwibutse n'isezerano nsomyemo, hanyuma ubyumve ko icyo kintu ari icy'ingenzi cyane. Nabonye benshi batabyitaho. Kutabyitaho rero biteza ingorane nyinshi, kuko ni kimwe cyahindutse isibanganiro ryo kuba tudashobora gutandukanya neza ijambo ry'ukuri. Gukwiriranya neza ijambo ry'ukuri rero rirashoboka twitaye cyane kuri ibyo bintu mvuze. Icya mbere nuko nyivuze nuko twita ko hari igihe amagambo mu nyandiko ariko original bavuga ngo iki, original right, ubwo original mu kinyarwanda cyiza hahandi byatangiriye, umwimerere voilà, mu nyandiko y'umwimerere. Murakoze cyane. Aho ngaho ni ngombwa kuhitaho. Nk'ubwije ukuri, hari ubushakashatsi bugaragaza uyu munsi wa none bugaragaza iki, yuko ndamutse nkongoreye ikintu narangiza nkakubwira ngo cyongorere undi, narangiza nkabwira n'undi ngo akimwongorere, abantu bigera kuri 5-6 uwanyuma ari kukubwira ibyo utigeze uvuga, kumbe cya kindi uwatangiye avuga cyagiye gihindurwa kikugeraho cyahindutse ikindi. Ibyo bintu niba bishoboka biroroshye rero ko muri translation umwe yakuye mu rurimi rumwe ashyira mu rundi, noneho n'uwundi warukuyemo aruzana mu zindi, uwo nawe akagira ibyo atakaza n'undi gutyo, noneho ugasanga byakugezeho byarabaye amazi, umwimerere wose usa n'uwanyunyutse. Icyo kintu ni ngombwa kucyitaho. Icyaka binavuze amateka muri rusange ni byiza kuyamenya, ariko by'umwihariko bitwerekeza hari amateka y'izi nyandiko zose byanditswe noneho cyane cyane bituzana mu itandukanirizo ry'amateka ya mbere n'aya nyuma, aricyo cya 3 nanone twinjizwamo cyitwa kumenya gutandukanya isezerano rya kera n'isezerano rishya. Ibyo bintu 3 uko mbivuze nibyo twikijeho, mbivugiye abashya bari hano, mbisubiriyemo ababyumvishije, kubera ko umwarimu mwiza cyangwa kwigisha kwiza ni ugusubiramo. Hanyuma ibyo bintu nibyo muzareba tuzagenderamo mu buryo tuzaba dusesengura cyangwa dusoma ibyo tuzasoma byose. Utazavuga ngo ubusuhereye he, ugendeye he, uvuye he, mbasobanuriye ibyo bintu byose 3 ko ari iby'ingenzi. Ni nacyo gituma
nunamye icyanditswe cyangwa nunabaza icyanditswe, ubwo mu mutwe mu bitekerezo nzacyitawe si iki cyanditswe ari kuvuga nicyo mu isezerano rya kera cyangwa ni isezerano rishya. Iki cyanditswe ari kuvuga nkaba nacekinga nkareba original ibi kivuga ngo iki. Nanone icyo cyanditswe ari kuvuga nkamenya aha gikuye, kuko cya kintu navuze cya history no kuvuga amateka nagira ngo bidufasha kugishyira muri context, bidufasha kubishyira muri context. No kuvuga ngo ntabwo nerura akarongo, ndeba context yose uko imeze kugira ngo bize kunyorohera. Ibyo mvuze rero birahagije ku bintu bijyanye no kuba byadufasha gusesengura cyangwa gutandukanya ibintu uko bikwiye gutandukana. Ni muri urwo rwego rero umaze gushyiraho iyo foundation, ushobora noneho gutera indi ntambwe imwe yo gusobanuraho bikeya cyangwa kuvuga ikindi kimwe cy'ingenzi muri uwo mucyo. Ariko mbere y'uko majya nk'uko nababwiye, ubwo nk'uko nshaka kubigira umuco, ndagira ngo again wongere umbwire n'iki wumvishije, n'iki wungutse, n'iki ubonyaho, hanyuma kugira ngo nze kugaruka muri agace ka kabiri gashobora kudufasha. Reka mbaha ku kanya please. Ni iby'ingenzi cyane kumva feedback. Ushobora kuvuga ukagira ngo wabisobanuye neza, wavuze a ukumva abantu bose bari kuvuga ngo ariko twumvishe za y cyangwa ya t, urumva icyo kintu cyaba kiri disappointed, byatuma asubiramo. Ndagira ngo numve n'iki wumvishije. Ngira ngo urwo rufatiro nshyizeho muri kurwumva, noneho ni intera intambwe imwe ngiye gusoma muri kumva aho ndi kuva cyangwa ibyo ndi kwitaho, ndetse nawe ukwiye kwitaho mu gihe cyose ugiye gutandukanya ibintu uko bikwiye gutandukana. Muramanika akaboko kwa kundi twabirebye, ni ku ruhande urabona reactions, hanyuma then umanika akaboko. Ngewe ibintu numvishemo binanejeje cyane ni ibintu bibiri. Cya mbere, ntabwo ibyanditswe byera bigiye kuziga kuvuga ibintu bishyashya muri iki gihe bitigeze bivuga igihe byandikwaga. Icyo kintu kiremporta cyane, muze kugitekereza. Ni koti ikomeye, ni koti ikomeye numvishe. Ikindi ni uko abantu benshi bigishijwe ubutumwa bwiza cyangwa babwigisha, muzahura n'abantu bavuga ngo izo ni inyigisho z'ubuyobe, hanyuma akanashaka kugerageza kubidefanda akurikije imyizere cyangwa ibyo atekereza ko ari iby'ukuri kuri we. Avuze ikintu nyine kinejeje, nabwo ukwiriye kugira, iyo udisaninga ukwiriye kugira aho ushingira ku ijambo ry'Imana uri kurobanura ibintu ukuntu bikwiriye kumera. Benshi rero baraketse, babyitiranya n'umwuka wo kudesena. Abantu benshi baraketse, rero ni byiza, ntabwo ugomba gukeka, ugomba kugira aho ufatira usobanura ibyo wizera. Anyway, ntegereje umanika akaboko, wenda mu byo batubwiye ufite icyo ushaka kuvuga. Icyo mbonye, birashoboka ko wa mugani kumanika akaboko bishobora kuzagorana. Kamere ku bantu turi kurebana umuntu nka Esther ni iki mu bivuzwe wumvishemo? Mbonye na Alex, Esther aratubwira na Alex, hanyuma na Emi nawe yamanitse. Emi yahise akamanura, ndumiwe ko Esther ngaho tubwire. Murakoze, mwiriwe muraho. Ngewe icyo numvishe ni uko ibintu byo muri Bible nyine bifite umurongo, ntabwo upfa guterura vasi nyine ngo wisobanure uko wishakiye, wenda bitewe n'ibintu biri kubaho mu buzima bwawe busanzwe cyangwa se ibyo wabonye hanze. So for example, wenda wafata vasi ivuga ngo Yesu ararira, ugatangira kuvuga ati mu buzima kurira bibaho ati ibintu bikomeye bibaho, nyine mujye murira na Yesu byamubayeho. Ariko ntekereza ko uwo murongo atari icyo ngicyo ushatse kuvuga. So nyine guhera uyu munsi abazajya basobanura Bible nzajya ntekereza numve ibintu bivuye he birajyayo. Ni icyo numvishe. Hanyuma Alex tugwa. Mbere na mbere mbanje kubashimira, sinzi niba munyumva. Ariko kumva neza cyane. Kumva kabisa. Okay, ndabashimiye, nshimiye umushumba Dan ku bw'uyu mwanya.
n'iki gikorwa cyo kuganira ijambo ry'Imana mwateguye muri ubu buryo bwa Zoom. Ni igikorwa cyiza cyane. Ubushize sinashoboye kubana namwe kubera ko byari ku manywa, hari impamvu zatumye ntashobora kuboneka kubera ko nari ndi busy, ariko nkurikije uburyo umushumba Dan atanze background y'ibyo yaganiriye ubushize cyangwa se foundation yashyizeho ubushize, biramfashije kurushaho kumenya aho ikiganiro kirimo guturuka cyangwa kirimo kuva naho kirimo kwerekeza. So ndamushimiye cyane, kandi ndashimira na mwene Data Joseph urimo gutegura. Imana igumugisha cyane, urimo kubikora neza cyane, uri MC mwiza na IT mwiza. Imana igumugisha cyane. Nizuye uyu niwe mu IT wari. Mu IT mukabeza muhaye tiki kabisa, urimo barakora neza cyane akazi. Wenda icyo nashaka kugira ngo wenda ngira akantu gato nongeraho ku byo umushumba yavuze. Bigaragara ni twebwe cyangwa ni we? ashobora kuba ari we gusa. Niwe Alex yagiye rwose, rimwe na rimwe bigenda gutya. Connection ye yagiye. Brother Alex rwose ashaka kuba atazi neza ko yagiye. Umukozi w'Imana Alex. Hanyuma turashaka, okay Alex urakoze kugaruka. Unmute yourself, brother. Hello? Yes, twakumvishe none wari ugiye. Wagarutse. Byari byikuyeho ukuntu sinzi ukuntu byari bigenze. Arambaka. Icyo nari nashaka kuvuga nuko habayeho kugenda tuvanga ibintu mbere hose mu buzima bwacu, ariko turashimira Imana ko Imana igenda iduhumura amaso tukamenya uburyo tugomba gufata umurongo nyawo wo kumenya ijambo ry'Imana, kandi tukamenya n'uburyo niba na Bibiliya tuyifite mu biganza byacu tutapfa kuyinjiramo uko twishakiye, ahubwo tumenya uburyo tugiye kwinjira muri iyo Bibiliya, tukamenya n'aho duhera n'aho tujya n'impamvu twinjira muri ibyo byanditswe turimo kubisoma, kugira ngo biduhe umurongo nyawo. Hari abantu, hari imvugo sinzi niba mwarayumvise cyangwa se ndabizi ko mushobora kuba mwarayumvise, hari abantu bajya bavuga ngo Bibiliya ni inyanja. Iryo jambo ngira ngo abantu bararimenyereye. Impamvu bavuga ngo ni inyanja nuko babona ari ngari nyine, bakabura aho bashobora kuba bayihera naho bayisoreza, so bagahita bayita ko ari inyanja nyine. Ariko nubwo yaba ari inyanja, ni inyanja ifite ubwato. Ni ukuvuga ngo ushobora kumenya uburyo ushobora kwinjira muri ubwo bwato, ukamenya n'uburyo uri bugashye ukambuka iyo nyanja byanze bikunze. So ntabwo ari inyanja itarimo ubwato, ni inyanja ifite uburyo ushobora kuyogamo kandi ukambuka, kandi ugasoza neza ufite amahoro, ibintu byose bigenze neza. So ikintu rero nashaka kuvuga cyane kongeraho ni ku kintu cyerekeye n'amateka. Yavuze ku kintu cyerekeye n'amateka ya Bibiliya. Amateka ya Bibiliya abenshi nk'abantu basoma Bibiliya z'icyongereza, sinzi wenda n'iz'igifaransa niba binabamo, kuri buri ntangiriro ya buri gitabo haba hari ibintu bisobanura uburyo icyo gitabo cyanditse, n'impamvu cyanditse, n'uwacyanditse, n'uburyo byagenze. So iyo abantu benshi bagiye muri Bibiliya, akenshi bihutira kujya ku murongo cyangwa se mu mirongo iri muri Bibiliya hagati, ariko batitaye kuri biriya byanditswe mu ntangiriro ya kiriya gitabo, kugira ngo noneho bibafashe kubaha icyerekezo cy'uburyo bagiye gusoma icyo gitabo bagiye gusoma, noneho biborohere kumenya uwanditse icyo gitabo, yacyanditse ryari, yacyandikiye iki, yacyandikiye bande,
iyo mvuga abandi navuga primary audience cyangwa se abantu b'ibanze yandikiraga kugira ngo bimufashe kumuha ishusho nyayo. Ikindi kintu wenda nakongeraho nuko cya kabiri kuri iyo ngingo nuko Bibiliya ntabwo yanditswe ejo bundi mu mwaka ushize, hashize imyaka ibihumbi cyangwa se magana Bibiliya yanditswe. So hari ubuzima abantu babagaho muri icyo gihe, hari umuco wari uhari muri icyo gihe, hari uburyo abantu bari babayeho mu buzima bwabo. So iyo umaze kumenya umuco wabo n'imyitwarire yabo n'uburyo bakoragamo ibintu, biragufasha nko gusobanukirwa uko byari bimeze muri icyo gihe, situation ukuntu yari imeze. Wenda fate nk'urugero nk'icyanditswe kivuga ku badamu, kivuga ngo abagore ntabwo bemerewe kuvugira mu ntuza mu materaniro, ibintu nk'ibi. You need to understand, ukeneye gusobanukirwa umuco w'abo bantu n'uburyo bari babayeho kugira ngo bikorohereze kumenya uburyo uri busobanure nk'icyo cyanditswe. So ku bintu by'umuco rero ni ibintu bya ngombwa cyane. Nashaka kongeraho kugira ngo icyo kintu kidufashe nako kuri mateka, ndavuga amateka, biradufasha iyo tumenya amateka ya Bibiliya, tukamenya ko amateka Bibiliya ntabwo yandikiwe mu Rwanda, yandikiwe muri Israel bari bafite, cyangwa se muri ibyo bihugu bya Middle East bari bafite imico yabo babayemo. So we need to understand the background and the culture of the people, umuco w'abantu bakoreraga bari babayemo igihe bandikaga ibyanditswe. So icyo ni kimwe mu ngingo nashaka kugira ngo nongereho, kandi ndizera ko ibyo ngibyo ni bimwe mu bintu bidufasha gusobanukirwa Bibiliya iyo turimo. Hari akandi kantu kamwe nshaka kuvugaho, point yavuze Joseph akavuzeho cyane, akavuga ngo Bibiliya ntabwo izigera ivuga ibyo itavugaga igihe bayandikaga. Iyo point irakomeye cyane. Icyo kintu gifashe cyonyine, n'iryo jambo ryonyine urifashe ryagufasha kwinjira muri Bibiliya no gusoma Bibiliya no kwisobanukirwa kurushaho. Usobanukirwe ko utagiye guhanga ibindi bintu bishya, cyangwa se kuzana ihishurirwa ryawe nk'uko umushumba Daniel bivuze, ngo ihishurirwa ryawe ngo Imana ngo noneho ngo nabonye ivuga gutya na gutya kuri iki cyanditswe, ngo utangiye kuyishyiramo imitekerereze yawe. Kumenya ko Bibiliya ibyo yavugaga, dufate nk'urugero igihe Petero yandikaga urwandiko rwa mbere rwa kabiri, icyo kuzanamo ibyawe, ngo igihe yavugaga gutya, ngo yashatse kuvuga gutya, niyo mpamvu ngo yavuze gutya. Ibyo ni ibyawe ariko ntabwo ari ibya Petero. Banza umenye icyo Petero yashakaga kuvuga, ubone gusobanura, bishobora kugufasha kurushaho. So it's very important kumenya ko Bibiliya idahindagurika, ntiyisubiramo, contradictinga, iri perfect, irasobanutse, ibintu biri clear, ntabwo ari ibintu byo kuvangavanga. So we need to understand how, tugiye gusobanukirwa abo bantu uburyo bandikaga n'impamvu banditse, bizadufasha cyane. So ndabashimiye cyane, Imana ibamugisha. Reka mbendeke aho ngaho, murakoze cyane. iya mutinge da niba ugiye gukomeza. Okay, ubwo twakire undi muntu mwese. Okay. Hano ndareba amazina, nabonye nawe umanika, ngiye ndi umwarimu uzi kureba abanyeshuri batendinze n'abatatendinze, ngatoranyamo uwo nshaka. Ndareba umuntu Theo, mbonye umuntu wirukanka ngaho tubwire. Tubwire n'iki wumvise brother. Nabonye wari wakurikiye n'agakandi kukabona kabisa. Tubwire. Unmute yourself, ugira icyo tubwire. Unmute yourself, Theo. Yes, ndabasuhuje mu izina rya Yesu.
ndakwikirije mu sinzi niba muri kunyumva neza. ndi kukumva neza. Yes. Ubu niho nari nje, ntabwo natangiranye n'icyigisho, naje nyuma. Ubu gukora comment ntabwo byankundira. Urakoze, umunsi mwiza ukurikirana. None mu bantu paparina makuza twatangiranye. Paparina say, unmute yourself. Ntabwo ari kutwumva. Bigenze bite? Paparina ntabwo ari kutwumva. Esther nawe wagiye, nyuza hayo Esther. Okay, Paparina yaje, that's good. Paparina niwe dutegereje comment ye, hanyuma ubundi rwose feedback ye. Ubwo Paparina agiye gutanga feedback ya famille, ko ndabizi famille aho ngaho bakurikirana. Ndabashuhuje izina rya Yesu Kristo. Amina. Nshimiye ikiganiro uko cyagenze, kandi n'ubushize ngira ngo benshi twaracyumvise. Ni ibintu by'agaciro cyane. Pastor Dan yashyizeho urufatiro, abantu babyumvise bazajya babona ukuntu bajya muri Bibiliya basome. Cyane cyane ngira ngo ikigamijwe ni ukugira ngo umuntu asobanukirwe, niba asoma igice runaka asobanukirwe ibikirimo. Ni byiza kubisobanukirwa, ariko uranyumva cyane turakumva. nasaga nubona nabaye muted. Oya, uriho. Ultimately ngira ngo icyo tuzageraho nuko umuntu atazajya kwa kundi kw'iposita bajyaga bazana inzandiko nyinshi. Mwebwe ntabwo mubizi, twebwe twabaye mu mashuri. Iyo habaga hagiye umuntu kw'iposita yaragenda akazana inzandiko nka 200. Noneho mwamuhagaze ku murongo agatangira bagasoma urwa kanaka gutyo. Hanyuma ukaba washobora gusanga urimo gusoma urwandiko rutari urwawe. Ariko ultimately ni byiza yuko bizarangira tuzi ibitureba ni ibihe, ibyandikiwe icyaremwe gishya ni ibihe, ibyandikiwe abantu bari batarabacengiti. Hari ibyandikiwe abantu babayeho mbere y'uko Yesu abaho, yari ariho atarahinduka umuntu. Ariko noneho hari ibyandikiwe abantu bari mu isezerano babitegereje yuko bizaba. Aho Yesu aziye, hari abantu babayeho muri icyo gihe cya Yesu, bagendana nawe, babona imyigishirize ye, hanyuma arangije aragenda. Ni ukuvuga ngo abo bantu bose ni Paparina bigiye. ni ukuvuga ngo usomye ugomba kumenya kurimo gusoma ibyawe. Nujya gusoma ibindi uzaba usoma iby'abandi. Ni byiza rero kumenya gutandukanya, kumenya ibyawe, kandi nta kundi kuntu wabimenya koko ni nka
ishingiro ni bya bindi pastor yatubwiye, ni ukumenya amateka, ni ukumenya aho isezerano rya kera n'irishya ritandukanira, ni ukumenya ziriya ndimi za translation uko zagiye zimurwa. Ni byiza rero, ndumva ari fondasiyo nziza yadushyiriyeho kandi izadufasha nyine gusobanukirwa Bibiliya neza. Murakoze. Papa Lina arakoze, ubwo Dani wakomeza. Yes, murakoze cyane. Izo feedback ni izisubizamo umuntu imbaraga cyane. Murakoze cyane rwose, abashoboye kugira icyo muvuga, hanyuma ndatekereza ko n'abandi bumvaga barushijeho kumva uko abandi babyakiriye cyangwa babyumvishije, ubwo hari ukuntu nawe bikwagura kurushaho. Tumaze rero gushyiraho urwo rufatiro, ndagira ngo ntere indi ntambwe imwe, ninjire, ariko umuntu umwe yigeze akibaza, Alex nawe niko yabazaga, ese n'uwinjira yinjirira hehe? Uwinjira byo ninjira yinjirire hehe? Kuko iki ni kimwe mu bibazo biba bikwiye gusubizwa mbere y'uko umuntu atangira. Rimwe ni iki? Kabiri ni iyihe? Gatatu ni iyihe? Kane ni iyihe? Ubwo mbese rimwe ni iyihe? Twinjirire hehe? Duhere hehe muri ibi byose? Reka nongere mvuge gutya, ntako bisa nko kumenya, ntako bisa pe, kuko biragufasha cyane. Reka mvuge gutya, iyo ugiye kwinjira mu nyubako iyo ari yo yose, iyo ugiye kugira aho winjira hariho hose, bahita mu marembo. Uca mu irembo, ntabwo uca mu cyanzu. Iyo ushaka kwinjira mu nzu cyangwa se mu kigo runaka, mbese hari ikintu cyitwa irembo. Icyo cyitwa irembo nicyo cyo kwinjiriramo. Reka mbahe rero, reka nsome umurongo, sibyo, kugira ngo noneho mwumve muri iyi context icyo ndi gushaka kuvuga. Muri Yohana, ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana, ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana, ndasoma umurongo igice cya 10. Yohana ibice 10. Iki gice ni cyiza cyane. Reka nsome, ndahera ku murongo wa mbere nihuta. Ni ukuri ndababwira yuko uwinjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo, kuko ubwo icyo nari ngiye gusobanura ni duherehe, twinjirire he. Iyo umuntu agiye kwinjira aca hehe? Aca mu cyanzu, aca yurira amabati. Ibintu byemewe ni ibihe? Iyo ugiye kwinjira muri ibi, ubundi aho ukwiye guca nihe kugira ngo winjire mu irembo nk'umuntu muzima wese uri guca ahantu hemewe, hakwiriye, hashyizweho kugira ngo uhinjirire, hashyizweho kugira ngo habe irembo. Urabizi no ku marembo hari ukuntu haba hagaragara aho winjirira. Muri iyi minsi habaho n'amasinya kwereka entry, aho winjirira. Iyo wibeshye ukinjirira ahatariho, biba ari ikibazo gikomeye, usanga hafunze, it is closed. Rimwe na rimwe usanga hari abantu bashinzwe gukumira ushaka kwinjirira ahadakwiye kwinjirirwa. Haba harinzwe ahantu ho kwinjira ni irembo. Iki nicyo rero ndi gusoma kugira ngo nanone bya bintu bitaba ibyo njyewe mpimbye cyangwa ibitekerezo byanjye. So dusomye avuga igice cya 10 umurongo wa mbere, ni ukuri ndababwira yuko uwinjira mu rugo rw'intama ari gukoresha amagambo y'amashusho. Muzumva nkunda gukoresha iryo jambo amashusho.
ariko ni ukubera ko ariko byanditswe. Reka nguhe urugero ni uru nguru ndi gusoma, ngo uwinjira mu rugo rw'intama ari gukoresha ingero z'ibyo dusanzwe tuzi urugo rw'intama. Mu yandi magambo hari umukumbi w'intama, ariko uwo mukumbi w'intama nubyitaho dukomeza mu gusoma muzasanga ko umukumbi w'intama yavugaga atari ya matungo yororwa. Si cyo yashakaga kuvuga, yashaka kuvuga umukumbi w'intama yerekeza ku bantu be, ku bantu. Icyo kintu rero cyitwa ngo iki cyitwa figure of speech, cyitwa imvugo shusho, kuko ari gukoresha izina ry'inyamaswa cyangwa ishusho y'itungo ashaka kugira ibyo yerekana kubera imiterere y'iryo tungo nuko ryari rizwi muri icyo gihe. Iyo tuvuga baza kwandika, nicyo ndi gushaka kwereka, iyo baza kwandika bandikiye mu Rwanda bari gukoresha inka, kuko muri Isiraheli ikintu kizwi cyane ni intama. Hanyuma twe mu Rwanda bari gukoresha inka kubera agaciro tuyiha, tukarushaho kubyumva, kuko hari abo uvuga intama ngira ngo bagatekereza intama bakumva byonyine iyo ntama barayanze, cyangwa bagatekereza ko inyama zayo zitaryoha, ibintu nk'ibyo. Ariko uvuze intama ni gushaka kwemeza ko ari muri culture, wa muco. Noneho nk'ubu hari abantu batazi ibyo bintu byo korora, umuntu yaravukiye ibyo bintu byo korora ntacyo abiziho n'iki, uvuga ngo intama, urugo rw'intama, kumva ibyo bintu ntabyo, kubera ko hari umuco byandikiwe n'ibyo bintu. Ariko Imana ishimwe ko uri kubyumva. Noneho baravuga ngo ni ukuri ndababwira yuko uwinjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo. Mbabwira ingorane zibaho cyane kutanyura mu irembo, kuko aha niho ho kwinjirira, atanyuze mu irembo. So ari kutwereka ngo hari igihe abantu batemputinga gushaka kwinjira batinjiriye mu irembo, kandi iyo badaciye mu irembo ntibamenya ibyo kubanzaho ni ibihe, ibikurikiraho ni ibihe, aha hantu hateye hate. Buriya hari impamvu hamwe bahashyize ngo naho binjirira naho basohokera. You see, entry na exit, aho winjira naho usohokera. Ibi bintu bikwiye kumvwa neza. Hari ahantu nize, aho hantu nize hari abana bakundaga guca mu idirishya, bacaga mu madirishya ku buryo niyo urugi rwabaga rufunguye bibagirwaga, bagaca mu idirishya kugira ngo binjire muri dortoir, kubera ko bigira akamenyero. So bahoraga basimbuka amadirishya, we yinjiragamo ni naho yasohokeraga. Noneho ibyo yabikoraga ku rugi rufunze, banarufungura umuntu agaca n'ubundi mu idirishya akabari. So kuki rero hashyiriweho aho abantu binjira ahantu hasobanutse? Yesu niwe uri kuvuga ngo ahubwo reba, ni ukuri ndababwira yuko winjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo, ahubwo akuririra ahandi, uwaba ari umujura n'umunyazi. Now ibi bintu ari kuvuga ni mu buryo bw'imvugo shusho, ariko uri kumva icyo ari gushaka kuvuga. Nta muntu muzima usobanutse wurira. Aravuga ati uri kurira uwo ngo n'umujura n'umunyazi. Umujura is someone who takes away, ni umuntu ukuraho. Ari kuvuga ngo nutinjirira mu irembo uzasanga ari ibyo wakuyeho, uzasanga hari ibyo wanyaze wakuyeho utagakwiye gukuraho. So kuko urugero yuriye hejuru akabona hari amacupa, abanza akayakuraho kugira ngo abone uko agwamo imbere, mbese uba uri guca ahantu hadakwiye gucibwa. So nicyo gituma avuga ati ndababwiza ukuri, ibintu byo kudaca mu irembo mubyirinde. Mwese mukwiye kubanza mukamenya irembo irihe, mwarangiza mukaricamo. Ibintu ni iby'ingenzi cyane. Matches bimeze gutyo ndi kubwira ngo muzasanga ingorane nyinshi zaranashingiye ko abantu bataciye mu irembo. Kandi uko guca mu irembo ariko gusobanukirwa ibintu kuva mu mwanya wabyo uko bikurikirana
ni ikibazo gikomeye. Mbese bimeze nk'aho intekerezo zabo mbese ari gukora ishusho yo kurira inkiki. Uko kurira rero ngo guhindura abo bana abajura n'abanyazi, usanga hari ibyo yibyeho yakuyeho cyangwa se mbese biri cooked, ntibizaza bisobanutse, ntabwo bizaba bitomoye, wa mucyo ntabwo uzaza neza, bya bintu ntabwo azabyumva neza, nawe noneho natabyumva azabisobanura nabi, ibyo bintu bisakare bigwire hose. Yesu ari kuvuga ngo ni ukuri ndababwira yuko uwinjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo ahubwo akurira ahandi, uwo aba ari umujura n'umunyazi. Ariko unyura mu irembo niwe mwungeri w'intama. Umurinzi w'irembo aramwugururira. So haba abarinzi b'irembo, ari gukora ari gukoresha imvugo shusho uburyo intama iyo zigiye kwinjira mu irembo umurinzi arugurura zigashobora gucaho, n'umuntu muzima ushaka kwinjiramo baramwugururira. Umurinzi w'irembo aramwugururira kandi intama zumva ijwi rye, ahamagara intama ze mu mazina yazo akazahura. Ari gukoresha imvugo y'abantu bazi iby'ubushumba no korora intama. Hano ari kuvuga intama, urugero kuzahura. Ibyo byose ni imvugo shusho ari kwerekana uburyo umushumba yita ku ntama gutyo. Iyo amaze kwahura ize zose azijya imbere, intama zikamukurikira kuko zizi ijwi rye. So ari gukoresha intama kuko intama zitameze nk'inka. Inka ntabwo uzijya imbere, inka uzijya inyuma ukazishorera. Intama siko ziteye, intama zo umushumba zijya imbere zikamukurikira. So ari gukoresha ibi, urumva utazi uwo muco ukajya uvuga uti ariko twebwe turagira ko tutajyaga tuzijya imbere ngo tuzihamagare. Ibi ntabeshya, kandi utitaye ko yakoresheje intama, kandi wenda mu bworozi uzi ubw'intama ntubuzi. Ariko hano ari kuvuga iki? Ari kuvuga ngo intama azijya imbere zikamukurikira. Ibi bintu ni ibintu bitangaje cyane. Undi ntizizamukurikira ahubwo zamuhunga kuko zitazi amajwi y'abandi. Ibyo ni ibintu byimbitse ariko si byo nashakaga cyane. Yesu abacira uwo mugani ariko ntibamenya ibyo yababwiye. Kimwe n'abandi benshi, niba mubonye uyu murongo wa 6 uravuze ngo Yesu abacira uwo mugani, umeze nk'umugani. Ni ukuvuga ngo ibyo twasomaga ni umugani. Nibyo bya bintu navugaga imvugo shusho, kuko umugani uba ufite icyo uri kuvuga cyangwa ushaka kwerekezaho. Na umurongo wa 7, nuko Yesu arongera arababwira ati ni ukuri ndababwira yuko ari gerembo ry'intama. Ni ukuri ndababwira yuko ari ngerembo ry'intama. Nashaka kubaza ni, iyo ugiye kwinjira muri Bibiliya, iyo ugiye kwinjira muri ibi byose uhera he? Uca he? Ahantu dukwiye guca ni ku irembo. Twese twakwemeranya ko umuntu akwiye kumenya irembo riri he, aba ariho duca kugira ngo tutayoba. Aho rero niho haherwa, nicyo kibanze, niho hambere ho kumenya. Uyu murongo nsomye ugiye kuzaba urufatiro rw'ibindi byose tugiye gukoraho. N'ubundi ubaho ndi kwinjira n'ukubereka, muzatangazwa nuko kugeza ubu sinzi benshi impamvu batarabibona gutya, ariko tuzatangazwa nuko ahantu abantu bagombaga guhera atariho bahereye. Bya bintu bitatu byose twavuze, haba ari translations, bya bintu byo gukura mu rurimi rw'original rw'umwimerere bazana mu zindi ndimi, haba amateka, haba n'isezerano rya kera n'isezerano rishya kubitandukanya. Ibyo byose ubizingiye hamwe, hari ikintu kimwe kidahinduka kandi kidasanzwe kigarukwaho, kivugwa, nicyo mutima, nicyo nyigisho, nicyo cy'umwimerere, nacyo kiri ku nzego zitandukanye.
nicyo ari kuduhishurira hano ngo nicyo duheraho. Aravuze ngo duce mu irembo, ariko iryo rembo ararisobanuye, avuze yeruye ati nuko Yesu arongera arababwira ati so si umuntu wamwanditse avuga ngo uyu Yesu ni irembo, ahubwo Yesu niwe uri kubabwira ati ni ukuri ndababwira yuko ari ryo rembo ry'intama. So nihe rero twinjirira kuri uyu nguyu witwa irembo. Ubu ikitwemeza rero ko tugiye abantu bari guca mu kuri, ukurikije ibintu by'ukuri, aho uri utibeshye ni uko uca mu irembo. Iryo rembo si iryo wihimbiye, iryo rembo ntabwo ari wowe uriheraho ukavuga ngo dore ibya mbere ngo ukwiye kumenya ni ibi. No, reka ryivuge, reka turyumve ryivuga. Irembo rero rivuga riti ni njye rembo. Ubundi muca he? Ubundi mwakwinjira he cyangwa mwajya hatari ngewe atari aha muhereye? Muri make dore aho guhera nawe. Uyu wivuze witwa Yesu Kristo, urufatiro n'irembo ryo kwinjiriramo. Nawe aha rero niho nshaka kumvikanisha. Kuki benshi twibwira cyangwa twibaza twisanga harimo iby'ubujura n'ubunyazi nk'uko batubwiye haruguru? Kuki hari ibikurwaho, hari ibitumvikana, hari ibyadukonfuzinze, hari ibyatuyobeye, hari ibyavanze? Wasanga ikibazo ari kimwe, abantu bataraciye hehe? Mu irembo. Irembo ni ryo abantu baciyemo, baba banarizi ko ari irembo, baba banaryemera ko ari irembo. Ikindi, ese wemerewe kwihimbira irembo ryawe? Hari abantu bagira inzu bimukana, hari ibintu byarahindutse muri iki gihe, hari ibintu byitwa portable, ibintu byose byinshi biri portable. Ni ukuvuga ngo ushobora kuwutwara inzu nko muri bag, wagera aho ugeze ugakurayo ukayirambura ukaryama. Amatente wenda udutente turi aho, ariko hari ibintu biri portable ku buryo ushobora no kwishyiriraho irembo wenda ryawe rishya rigana mu nzu yawe. Hano aratubwira ngo nije simwe, nije rembo. So Yesu avuze ko ari we rembo. Iki rero ni ikintu gitangaje. Wowe winjira harya winjiriye he? Wari ufite amakuru? Wari uzi ko uyu rembo ari we binjiriramo? Wari uzi ko ariho bahera, ariho bihera? Nujya kwinjira muri Bibiliya, iki cyegeranyo cy'ibitabo, kugira ngo ibintu byose bizakugendekere neza, utazibeshya hariho hose, ni ngombwa guca mu irembo. Ni ngombwa guca mu irembo. Iryo rembo ririvuze, ni Yesu Kristo uvuze ngo ni njye rembo. Ubwo ndi kwitsa kuri iyo ngingo imwe irembo, kuko hari byinshi tuzavugaho, ariko iryo rembo ndagira ngo uryumvikane. Nirwo rufatiro, niyo ndi ntambwe duteye, niyo ndi ntambwe imwe duteye. Bivuga ngo iyo ujya kwinjiramo, nubwo uri bwite ku isezerano rya kera n'isezerano rishya, turi gusoma mu isezerano rya kera, turi gusoma mu isezerano rishya, yego, ntabwo winjirira mu nyuguti ubonye zose ngo just kuko ari isezerano rishya ukavuga ngo reka ninjire aha byanditse aha. Icyo utaravuga icyanditse n'ikihanditse utarinjiramo, wumve. Ubundi iri ni irembo ugiye gucamo ugatangira gusobanukirwa ibyanditsemo imbere. Ibyanditsemo imbere utarabyumva ugabanza ugaca mu irembo. Iri rembo niryo nasobanuraga ngo ni Kristo Yesu. Ubivuze ku mugaragaro, sinjye ubimwise, ntiwabimugira. Ntabwo rwose ari kudusaba ngo tubisabire, tubyinyingire, waragira ngo ahubwo tubimenye niwe rembo, twe kubyitiranya. Ikindi gitangaje, ngo umuntu wese udaciye mu irembo ni umujura n'umunyazi. Hari ibintu bimubaho, yisanga yomitinze, hari ibyo yakuyeho, yisanga ibintu byose yabicuritse kuko ntabwo yaciye mu irembo. Hari ibintu by'ama invitation zijya zitangwa, wenda iz'iki gihe invitation zitangwa, ubu ni invitation zatangwaga ari ukuvuga ngo uza n'uwahawe invitation, utahawe invitation ye kwibeshya rwose, kuko ku irembo baraza kukubaza
baraza kukubaza niba ufite invitation. Nawe bakundwa, reka nongere nsoreza aha ngaha ngana ku musozo. Ese Kristo Yesu ni irembo rya hano gusa, ku buryo hari andi marembo y'ijuru tuzasanga hari umuntu uhahagaze cyangwa ukumira? Ni irembo rishya. Aratubwiye ngo ni irembo ry'intama. Ntabwo avuga ko hari amarembo abiri, nta nubwo ari atatu. Ni irembo rimwe ucamo, rimwe niryo rivugwa. Iri rembo ry'intama ni Kristo Yesu. Aha rero niho twinjirira, aha niho tuzinjirira, aha niho umuntu wese winjira muri Bible, mu byanditswe byera, muri Bibiliya, haba ari gushaka kuducisha mu isezerano rya kera cyangwa akaducisha mu isezerano rishya, iri rembo rikwiye kumenyekana kwanza mbere y'uko tugira ibindi tuvuga cyangwa twongeraho. Imana ibahe umugisha. Nagira ngo icyo ngicyo ngivuge gutyo, gisobanure gutyo, ko nicyo tuzuriraho dukomeza. Iryo rembo mwamurizi cyangwa mwaba muri kumva uburemere bwayo? Mwanya n'uwanyu. Arakoze pasiteri, arabivuze. Nibuka mbere twe tukibatizwa baduhaga udutabo tubiri, kamwe k'umutima w'umuntu, akandi kabaga ari aka mukristo, ubwo cyangwa se agatabo k'umugenzi. Mu gatabo k'umugenzi harimo abagabo babiri ngewe banezezaga. umwe yitwaga ngo ni Magambo, ariko se nshaka kuvuga Magambo ukuntu ariko yabaga ameze, reka ngacishemo. Ngo wamureberaga kure, ngo ukabona ni mwiza, ngo ariko uko ugenda umwegera ukagenda ubashoke, ubwiza bugenda bamushiraho. Uwo mukristo amuvugaho. Noneho anatubwira muri ako gatabo inkuru ngo ari mu nzira kubitana n'umugabo witwa Nyamugirya Nino. Dore uwo niwe batubwiraga. Nyamugirya Nino aganiriye na mukristo biramucanga. Aramazi, ariko se bazubwira ibintu uri kuvuga we winjiriye he? Undi arangira amubwira aho ninjiriye hose upfa iki? Urumva, aramubwira wenda gutawe ntiwinjiriye ku irembo. Aramubwira ngo yari yaruriye inkike. Hari abizera buriye inkike. Ibintu biroroshye iyo utinjiriye ku irembo waruriye inkike, kuko tugusangamo. Bisa nkaho turi kumwe, ariko umuntu yakumvishe iyo arebye hari byinshi ahangaha. Uyu nguyu ntabwo yinjiriye ku irembo, uyu nguyu yuriye inkike. Uwo ni Nyamugirya Nino. Ikikuranga ni uko koko ujya hirya no hino. Muri ubwo biragaruka kuri bya bindi ngo tureke kuba abana tudatereganwa n'imiraba y'imyigishirize itari y'ubwoko bumwe. Mwumve, Nyamugirya Nino nawe avugwa mu gatabo k'umukristo. Uwo mugabo wakanditse ni John Bunyana, yari yarahishuriye iby'ubutumwa bwiza ndetse cyane. Wenda benshi bagasomye muri context mbi, nakabarekomanda. Uwagasoma none afite imyumvire y'ubutumwa bwiza, ubona kuriya mugabo yari advanced cyane. Asanga harimo bamwikirisha amategeko, harimo ibintu byinshi. Iyo bisomye neza uhita ubona ko John Bunyana yari akomeye, yari yarateye imbere mu kumenya ubutumwa bwiza. Hanyuma rero ubwo ngicyo nashaka kugarukaho yari Nyamugirya Nino wuriye inkike, yisanga mu rugendo rumwe na Kristo. Amubajije aramubwira ngo upfa iki? Kandi koko iyo uganiriye n'abantu buriye inkike bari tafu cyane, bashaka kukubaza ibibazo nk'ibyo, urapfa iki? Anyway, ibi ndi kubivuga ntegereje umuntu umanika akaboko. Ndashaka umuntu umanika akaboko agira icyo atubwira, either a question cyangwa ikintu wongeraho, anything icyo wizemo n'icyo, ariko tumenya ko koko winjira muri Kristo niwe banze ryo kwizera. Wibaze, niwe banze ryo kwizera kandi niwe ugusohoza. Mbese niwe alpha, ni alpha na omega, byose niwe utangiriramo, ni nawe herezo ryacu. Niwe tangiriro ryacu, ni nawe herezo ryacu. Ubwo rero ntabwo wajya mu isezerano rya kera utari kureba Kristo ngo uvuge ko hari icyo wizemo. Ntabwo waza mu isezerano rishya ngo usome bya bintu gutyo ukuntu byanditse, byagucanga. Ntegereje abantu bamanika akaboko. Niba batakamanika, Monsieur Alex, okay, Jonas, kamere kuri Jonas narangiza turaho umwanya Alex, kaduha umwanya Jonas. Okay. Muranyumva? Uri kukumva Nsengiro? Okay, well, mbere kwanza gushimira iyi program nyine ko yaje dukumviye kongera guhura nk'abera.
ndishimiye nyine buri muntu wese uri muri iriya terambere muri uyu mugoroba. Numvise nyine kuva dutangira aya materaniro, numvise buri kimwe cyose bavuze uhereye kuri biriya nimba navuga ngo ni steps, nimba navuga ngo ni phase, sinzi uko nazita, nabyumvise twavuze byose. Ariko ngende kuri ano masezerano abiri nshaka kubaza nyine ikibazo kivuga ngo what should we expect while reading the old covenant. Ese ko twabaze kumenya ko ukwiye kuba nyine kwiranya kavuze ngo ngiye kumenya aho mpagaze hehe, none nufite gusoma old covenant, what should we expect? Nyine tugume tutindoringa niki cyangwa tujye gusoma tu expect no kuvana niki. Nimba cyo nabaza murakoze. Jonas arakoze. Ya Dan, katuguha umwanya ubanze ukivugeho tubone kwakira Alex. Niki iyo umuntu ubwo kuko Bibiliya ifite icyo gice cyanditseho isezerano rya kera, ntabwo tuzakignowanyinga ngo tukihorere ngo tuvuge ntabwo tugomba kurisoma cyane ko wenda tutanabirimo. Hanyuma iyo ndi kurisoma, iyo ndi kuryiga, ni iki mu by'ukuri ngomba kuba n'uye mutima ngomba kuba ntwaye? Mbese ikibazo cye naho ngaho kiri, wagira icyo bivugaho then tukakira. Okay, icyambere niba muri kureba uko ndi kubitwara, ni ukuvuga ngo biriya bitatu navuze hariya haruguru nzagira igihe kihagije kandi cyihariye cyo gutangira gusesengura isezerano rya kera n'isezerano rishya. Niba muri kureba sindi kubyinjiramo, ahubwo nabisize kuko nzabikoraho by'umwihariko, uzasobanukirwa byinshi cyane bihagije kuri wowe. So icy'ingenzi icyo wenda navugaho kuri icyo kibazo ni iki uwe mutima umuntu akwiye kuba yatwara haba mu isezerano rya kera. Isezerano rya kera ari kusoma, yes, haranditse rwose ko ibyanditswe byose byahumetswe n'Imana. So ibyo byahumetswe n'Imana hari umumaro bigira. Uwo mumaro bigira hari byinshi twigamo. Urugero, iyo turi kwiga mu Makorinto ba mbere igice cya 10, Pawulo atubwira ngo hari urugendo rwabaye ku Bisirayeli bava muri Egiputa bajya mu gihugu cy'isezerano, akatubwira ngo hari ibintu byababayeho bakwiye kutubera akabarore, bakwiye kutubera, hari ikintu twigamo. Ariko icyo kintu twigamo tukakigamo tubanje kubanza guhagarara neza. Urabona, ibyo niyo mpamvu ushaka kuzabisobanura byihariye kugira ngo mfate umwanya uhagije wo kubisobanura neza. So hari ibyo rero twigamo, ariko tukabyiga muri perspective, mu mirebere no mu myumvire byandikiwemo. Kubera iki? Kuko turi abandi. Reka mvuge urugero, uzi ko twiga mu mateka y'ibyashize, ntabwo hari biba bitatureba rwose, twarabitambutse twarabirenze, ariko ntibivuga ko tudashobora gusubizayo amaso nyuma tukagira ibyo twigamo. Nk'ubu nari natanze urugero kera turi ku ishuri, umuntu yasimbukaga amadirishya nyine, urumva ibyo bintu twarabirenze, ariko nari nanzemo urugero muri iyo context kubw'ikintu runaka, ariko ntari kuva ku ntego cyangwa aho merereye. Ibyo rero ko tuzagira igihe kihagije cyo kubivuga, musishikarije ndetse n'abandi ko tuzaba duhari ku buryo tuzabisesengura neza. Uzajya ujya mu isezerano rya kera uryoherwe, n'ujya mu isezerano rishya uryoherwe, kandi utavuye aho ukwiye kuba uri, ahubwo wungutse mu buryo bwose. Ndetse nanakomereje donke nanasoje kuri aka, ni byiza ugiye no mu isezerano rya kera. Mu isezerano rya kera uba ushakamo iki? Harimo amateka, harimo history, ariko ni na byiza kubonamo Kristo, kubonamo Yesu wahanurwaga, wavugwaga, uzabyumva ko aba ari ibintu biryoshye cyane. Rero no mu isezerano rishya muzumva icy'ingenzi kirimo. Reka nsoreze aho ngaho. Hari icy'ingenzi n'ibindi byinshi ntaravuga, nuko nahereye kuri icyo, ariko tuzabizaho humura.
Jonas sawa, thank you. Hanyuma umwanya tuwaye Alex Badega. iryo zina riragoye kurivuga, biragoye, ndabizi ko ryagucarenze. Anyway, njyewe mfite ikibazo, mfite just a question. It's a question I want to mushaka gusharinga na n'umushumba Dan kugira ngo arusheho kudufasha kudusobanurira kuri icyo kintu arimo kuvuga asorejeho, na kwicyo yarimo iyo point yarimo kudevelopa y'irembo yo kwinjira mu irembo. Hari imvugo ikunze gukoreshwa cyane kandi ni ukuri, ivuga ko na Bibiliya bivuga ko Kristo ari we, Yesu ari we ijambo ry'Imana, ariko hari uburyo abantu babikoresha iyo barimo kuvuga nka Bibiliya, bakavuga ko Bibiliya yose ari ijambo ry'Imana. So rero bavuga ko Bibiliya yose ari ijambo ry'Imana. Muranyumva? Yego, ukumva kuri inshuro nabagiye. Bavuga ko Bibiliya yose ari ijambo ry'Imana, noneho umuntu akaba yakubwira ati se niba Bibiliya yose ari ijambo ry'Imana kandi ijambo ry'Imana akaba ari Yesu Kristo, aho nahera hose, ibyo nabonamo byose, ibyo uko nabisoma kose, naba numva ndimo kwisomera ijambo ry'Imana kandi naba numva ndimo kwisomera kumva Kristo ko byaba bimeze kose, kuko Bibiliya yose ni ijambo ry'Imana kandi ijambo ry'Imana ni Kristo. So aho nahera hose nicyo nasoma cyose, nimpereye ku itangiriro, wenda nkisomera inkuru wenda n'urugero inkuru ya Adamu, uko nabifata kose, uko nabyumva kose, icyangombwa no kwijambo ry'Imana ari Kristo kandi ibyo ndimo gusoma ari Kristo. So ibyo bintu nabihuza gute n'iryo jambo uvuze ngo Yesu ni we rembo, niba ninjira muri Bibiliya ngomba kwinjira nyuze muri we, noneho ndamunyuramo gute kandi biragenda nabihuza gute n'iryo jambo rivuga ko Bibiliya yose ari ijambo ry'Imana, kugira ngo nimba nisomeye na Hezekiya, nkasoma inkuru ya Hezekiya cyangwa se inkuru za Tabita, niboneye Tabita ariko mba still uko nabisoma kose ndasoma ijambo ry'Imana kandi ijambo ry'Imana ni Yesu. So that's my question. Can you explain a little bit about that? Thank you. Icyo ni ikibazo cyiza cyane, ni ikibazo cyiza cyane pe. One, nk'uko nari nsubije Jonas, ibi n'ubundi mfite intego yo kubyinjiramo, mfite intego yo kuzabyinjiramo, noneho nkasobanura cyangwa nkerekana umwihariko uhari, itandukanizo rihari ryo kuvuga ngo wasomye ibyanditswe, noneho nerekane na Kristo ko ushobora gusoma ibyanditswe ariko ibyo byanditswe ntaho uri guhurira na Kristo Yesu. Kugira ngo ndatanga urugero rw'ijambo muzi, Yesu yabwiye abafarisayo aravuga ngo mushakashaka mu byanditswe, mwibwira yuko arimwo mufite ubugingo, mukananirwa kuza aho ndi. Icyo gihe bari bafite ibyanditswe basomaga, ubyumve kuri bo banabishingiragaho bahakana Yesu, baravuga ngo yarakabya, umuntu ushaka no guhakana ibyanditswe. So ibyanditswe bari babifite, ariko ibyo byanditswe nta bugingo byigeze bivuga ngo ikintu cy'ingenzi n'intego ya byose muri uyu Kristo Yesu kizaba ubugingo buhoraho. Urumva ko nta byinjiyemo ngo nsobanure, gusa aho nanone hazasoza hasobanutse, kuko byose nzabisesengura neza ibyo ntari bushobora kuvuga nonaha. Gusa hari itandukanizo rihari hagati yo kuba wasomye icyanditswe no kumenya Yesu Kristo ndetse no guca muri Kristo Yesu. Hari itandukanirizo rwose. In fact mu Bakolosayi igice cya mbere umurongo wa 24 na 5 gutyo na 6,
ndetse na karindwi. Ari ijambo abantu ngira ngo batajya babona ribamo, reka ndibasomere mu gusubiza icyo kibazo uraza kubyumva. Riravuga ngo none guhera kuri 24, none nishimiye amakuba yanjye yo ku bwanyu, kandi byasigaye ku byo Kristo yababajwe mbisohoje ubwanjye mu mubiri wanjye kubw'umubiri we ari wo torero. Iryo nahindukiye umubwiriza nkurikije ubusonga Imana yampaye ku bwanyu, kugira ngo mbwirize abantu ijambo ry'Imana ryose. Mbwiriza abantu ijambo ry'Imana ryose. So ijambo ry'Imana ryose ryo Pawulo yabwirije ari byo ari kutubwira ni irihe? Akitso ari ryo bwa bwiru bwahishwe uhereye kera kose n'ibihe byose, ariko none bukaba bwarahishuriwe abera bayo, ab'Imana yishimiye kumenyesha ubutuzi bw'ubwiza bw'ubwo bwiru bwageze mu banyamahanga, ari bwo Kristo muri mwe, ari byo byiringiro by'ubwiza. Satwereka ko ijambo ry'Imana ryose ari bwa bwiru bwavuzwe ari bwo Kristo muri mwe. So muri makeya, Kristo Yesu niwe jambo ry'Imana, niwe ukwiye kumvwa nk'ijambo ry'Imana. Nicyo ari kutwereka, niwe ukwiye kumvwa nk'ijambo ry'Imana. Ntabwo rero bivuze ngo ibyanditswe byose ibyo ngibyo utabonyemo Kristo, cyangwa Kristo adahishuwemo, cyangwa atabonetse, icyo gihe ntabwo wavuga yuko ari ijambo ry'Imana nka Kristo. Ahubwo icyo uri kubaho, uri kubona ibyanditswe, uri kubona inyuguti, uri kubona ibyo bivuga icyo bivuga byose, ariko icy'ingenzi ni ukubonamo Kristo. Iyo utamubonyemo Kristo, ugwa mu cyiciro cy'abafarisayo, abo ngabo bashakashakaga mu byanditswe byose, ariko bakananirwa kuza ahari ngo babone ubugingo. Icyo uzarushaho kugisesengura muri isi imbere, ariko hari itandukanirizo. Arakoze mu mpine. Urumva hari ibibazo bimwe na bimwe bizagenda bisubizwa uko iminsi yicuma, kubera ko turacyarimo mu itangira ryo kubaka iyi nzu. Ubwo rero umuntu uzajya ubaza aho idirishya riri tukiri gucukura ngo dushyiremo amabuye ya fondasiyo n'ibiki, tuzajya tumubwiraho gatoya ku idirishya, ariko tumubwire yuko rwose inzu ntabwo irazamuka. Ubwo rero nuko bigendekeye Alex na Yonasi, ariko byibuze hari ikintu twese twumvisheho ku byo abajije, kuko akibaza ariko for the sake of the whole group, kugira ngo tugire icyo twiga. Hanyuma hari undi ufite icyo ashaka kuvuga kugira ngo tugere ku musozo. Ndabona ko iyi gahunda yacu ubundi dukwiriye kwinterakitinga, ntabwo ikwiriye kuba iy'abantu bake ngo abandi bakurikirane gusa bacecetse. Turabura iminota 2. Ubwo iyo minota 2 ndakeneye ko muyibyaza umusaruro, cyangwa njye ndaza gusoma amazina ndi kureba imbere yanjye, niwiyumva ibyo byose uhita ugira ikintu tubwira. Sibyo? Ariko uyu muntu yisura nta muntu ushaka kugira hagira umanika agira icyo atubwira, comment icyo wumvisemo. Yego turacyari mu itangira, ariko biri deep kwinjira mu irembo ni ikintu kinini. Ntekereza ko ku muntu iyo wumvishe nyinshi hari ibintu byinshi bihita bisona mu mutima wawe. Ubwo mu gihe dutegereje ko tubona umanika wenda, cyangwa n'iminota yacu kugenda habura umwe, ubwo basi ijambo kandihereze uyu son of God yaryamye cyangwa aracyari kutwumviriza. Son of God igaragaze. Son of God cyangwa ntabwo uri bugaragare. Ufite n'izina rigeze umwana w'Imana, ukaba waduhishe ukuntu bihagaze. Son of God, ntacyo reka mbwira uwonzi, dore ndi kubona hano umuntu witwa Rwasimitana Fabrice. Son of God ntabwo muzi, niyo mpamvu naniwe kuvuga izina rye, ariko Rwasimitana ataje nzabimubaza ejo. Rwasimitana, urakwiriye kwigaragaza ugasuhuza n'aba bantu. Karame.
ngo baheruka baragiye muri Kenya kumenya amakuru n'ibijyanye ukagira ase amaneto umuntu afite hano nitanje niyo mpamvu atari gushyiraho videwo. uri no kuvuga mu butinde kwezi uri kuvuga nganuze Gamos waranda nabashuhuje rwasi mitana network zanze n'ukuri twakumvisha urakoze kaduhereza umwanya undi basi ufite network nzima Theo one nawe tu closingiraho turahita duhereza dusubiza umwanya pasiteri twabyumvisha rwasi mitana ni byoroshye. murakoze naje gusubira muri conclusion pastor yakoze nsanga asa n'uwasubiye mu guhighlightinga ibyo twari twabonye ubushize mpita nibona ariko nge ubwo ndagitekereza nk'aho ari nko kubaza murabona kino cyanditswe cyo muri Yohana kiravuga ngo tugomba kwinjirira mu muryango mu irembo iyo urebye mu irembo cyangwa se icyo iki kinyarwanda cyasobanuye irembo sinzi niba hari ikibazo cya translation nk'uko twabibonye mu bishobora guteza ikibazo ariko iyo winjiye mu irembo hari ibyo ubutarageraho hari ibyo ubutaratangira kwinjoyinga hari ibyo ubutarabona ese hari hope yuko nitwinjirira mu irembo hari ibindi biruta irembo cyangwa hari ahandi tuba dukomeje kujya cyangwa birangira ari mu irembo tukaguma mu irembo nagiraga ngo menye niba kuko mu irembo ngira icyizere niburane ko hari ahandi hantu hakomeza inyuma nako kantu nabazaga uracyari uwa kera reka bagusubize nk'uko n'ubundi twabivugaga ni introduction kandi nerekanaga n'uwinjira muri introduction winjirira hehe uhera hehe ni nacyo nashakaga gutindaho again reka mbisubiremo maybe muri kumbaza nkatekereza ko ndi kugenda gahoro cyane ku buryo mushaka ko nihuta cyane kandi ndi gushaka ko n'uwaba ari mushya cyangwa udasanzwe cyangwa nawe urushaho gusobanukirwa byinshi. Kristo ni irembo ariko Kristo ari multidimensional. Iryo jambo Kristo riri multidimensional ngo havuga ngo muri we harimo urwuri muzasangamo urwuri. Noneho rero urumva iyo winjiriyeho mu irembo usanga harimo n'urwuri ngo mukagenda mukinjira mugasohoka uko kwinjira ugasohoka yashaka kuvuga umudendezo uboneramo aho ngaho. Mbese muri makeya birahari byinshi rwose winjirayo ukabona nyuma yo kwinjira. Amen. Amen. kugira ngo kankomerezeho amen kankomerezeho duse n'abagana ku musozo kw'iminota yageze. Yego. Right? Yes. Reka mbaze ku bantu bose bari hano 3:00 kugeza 5:00 nibyo sawa cyangwa 2:00 kugeza 4:00 mukurikije uko bimeze. Dukomeze 3:00 cyangwa dushobora guhera 2:00 tukageza 4:00 murabyumva muti mbere yuko ni igitekerezo mwaduha dukomerezeho cyangwa 3:00. Okay, 3:00.
aho n'ubu nanjye saa tatu Okay. nanjye ndumva nshaka saa tatu we saa tatu amubonye Alex ndamutaje arantumye ntabwo nari nzi ko ariho nawe umuturage. Okay, saa tatu hari umuntu hari saa tatu nkomeze numva niba hari uvuga saa mbiri umva ahubwo utandukanye na saa tatu aba ari uvuga. Okay. Njyewe numvaga saa mbiri. Okay. Saa mbiri umwe. Ariko se wete ubu utaratanga saa mbiri gute na saa tatu ukererewe mwaswe saa mbiri utarazinduka n'umunsi saa mbiri ubushize watigiye kubera utawutize none ngo urashaka saa mbiri ujye usiba burundu. Okay, turajyana na majority. Saa tatu. Okay, indi gahunda yari ni ku cyumweru saa 10. Reka naho nongere mbaze saa 10 muba muri he mwari he cyangwa saa 10 si sawa ibasa si sawa kuko twabikoreye kugira ngo n'abari hanze n'abari gutyo bigwemo mu masaha amwe, ariko ubwo ejo bundi tuzakora ku cyumweru n'ubundi saa 10. Saa 10 ntabwo biri suitable, ntabwo ari sawa. Ni sawa saa 10 numvaga ari kare nawe nakererewe kwanza. So saa 11 so saa 11 zanyu zaba ari saa 11 zacu zanjye. Wait, saa 11 zanyu zaba ari saa 10 zanjye. Yeah. So that's fine. Kuko igihe mwe mutangiye saa 10 njye nagomba kuba nahageze 3 p.m. Yeah. So hari kare. Abinaha saa 11. Nta kibazo. Twebwe nta kibazo dufite n'undi ni mu mugoroba. Naza kugira igitekerezo ntanga kuko ntabwo rero namenya gahunda yanjye ya Sunday afternoon, so niyo mpamvu ntabwo gutanga igitekerezo cyane. Okay, fine. Okay, ubwo duhisemo iki? Tugize saa 11 kuko okay mu mugoroba ntacyo bitwaye kuko turafasha abantu bari i Burayi n'abari muri Amerika kuri bo biba birimo kuba amasaha. Yeah, which is that is very good. Ni cyiza cyane. Afternoon iyo yaba nziza ku bantu bose. Yeah. Okay. Reka tukore basi saa 11. Ubwo ni saa 11 saa 1. Okay. Saa 11 Yeah. 2 hours. Yeah. 2 Anyway, hours. That's good. uwagira wenda okay turi kubivuga gutya ko turi kwihuta. Uwagira ide wenda iri ikonvenka ku buryo uvuga igitekerezo cyawe ukaba wagisobanura iyo welcome wabyandika ku rubuga tukabireba. Murakoze. All right. Murakoze cyane. Reka mbashimire cyane mwese mwashoboye kuboneka. Alex wakoze cyane contribution yawe, presence yawe. Liliane wakoze, hanyuma na Honor 9X nawe, iPhone ntabwo izina ryawe za iPhone ni ebyiri. Eugene karibu cyane, Jonas karibu, hanyuma Makuza turamwishimiye kubana. Mimi wakoze, Peace wiswe Peace wiyumve nawe wakoze, Paul H wakoze, Enoch ucecetse karibu cyane, Robert wagize neza kwaba, hanyuma Theogene wakoze na Son of God yakoze. So mwese turabashimiye cyane. Ndatekereza ko hari icyo twungutse. Again twongere tubizirikane, tuzabiba biri interactive, tubaza twunguka, gutanga contribution, maze wenda gupresentinga kugira ngo twese bitubere byiza, tuzunguka cyane. Hanyuma
ndagira ngo dusenge ubwo amanuza yanyu ariho oya ntacyo reka mbasengere nangiye kuvuga ngo twese dusenga ariko reka mbasengere aho muherereye hose nawe data mu izina rya Yesu Kristo ngushimiye cyane ku bw'abana bawe ari abateraniye aha ndetse n'abatashoboye kuhateranira ari ababyifuzaga ntibikunde ariko muri rusange ndabasengeye ubuntu bwawe bugwire kuri bo babumenye reka duhishurirwe ubuntu bwawe mu buryo bundi tumenye ko ari inshamake y'icyo uri cyo n'icyo wakoze ndasenze cyane umuntu wese uri kumva ijwi ryanjye ubuntu bwawe bumushingishe imizi akomezwe atsinde muri byose icyo akozeho cyose kimubere cyiza aronke rwose yunguke rwose ubuzima bwe butera intambwe ava mu mucyo umwe ajya mu wundi urwego rumwe ajya ku rundi nta kintu na kimwe kimubasha mu izina rya Yesu Kristo agwize ikakamanyitoto uko akura agwize imbaraga agwize ubuntu agwize ineza yaguke agwire muri byose bimwerekeye ndasenze ngo umuntu wese uri hano wumva ijwi ryanjye ndetse n'abandi bene data batashoboye kuhaboneka mu izina rya Yesu Kristo babone ishimwe ridasanzwe mu kanwa kabo bafite amashimwe asimbura andi mashimwe urakoze ku bw'iyi minsi ku bw'iki cyumweru igihe tuzaba twongera guhura sishidikanya ko umuntu azaba afite ishimwe ry'imirimo yawe itangaje ikomeza kwigaragaza mu buzima bw'abana bawe urakoze muri byose mu izina rya Yesu amen umugisha cyane mwakoze again we love you so much ndabakunda cyane ijoro ryiza enjoy your night Thank you. Ijoro ryiza merci bye. Imana ibahe umugisha. nawe rwose giyo